ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo ubashe kubona inama zikubaka umunsi ku wundi uyu munsi rero ndagira ngo mbanze nsuhuze Kabos Nation ni wowe uyu munsi utayewe kuba nasuhuza kuri channel nizere yuko umeze neza kandi uri kugira ibihe byiza cyane warakoze cyane kudusigira ibitekerezo ndetse na comment nziza cyane thank you so much nawe niba wifuza yuko nagusuhuza muri video y'ubutaha wibuke usigire igitekerezo cyangwa se comment munsi y'iyi video kugira ngo ubutaha abari wowe nawe nza suhuza uyu munsi ndagira ngo mbahereze uburyo butanu ukwiye kwirinda by'ukuri kugira umukobwa yuko umukundamo uburyo butanu wakwibaza uti ni ubuhe ni ibihe cyangwa se ni moment ushobora kuba uherereyemo muri ako kanya ukavuga ijambo ndagukunda mu by'ukuri ariko umukobwa ntaryakire neza ikintu cya mbere ahangaha ukwiye kwirinda ni ikihe ni ukuba wakoresha text message ubwira umukobwa yuko umukunda kandi ari ubwa mbere iki ni ikintu nakubwira yuko mu by'ukuri abakobwa benshi badaha agaciro cyane kuko akenshi iri jambo ndagukunda ufashe telefone zabo ugasuzuma uzasanga message nka 40 muri text zabo harimo iryo jambo ndagukunda so ni byiza yuko ukoresha iri jambo ndagukunda nibura umureba mu maso niba ari kure yawe koresha nibura video call ubimubwire akubona vis-a-vis niba se muturanye gerageza nabwo ushake umwanya muhure nawe ubivuge akureba mu maso so kumubwira ndagukunda ari bwo bwa mbere muri text message iyo ni no muzabikoresha ibi ngibi bitandukanye na hahandi mumaje iminsi muganira mumaze iminsi mwarahanye urukundo yarakwemereye waramwemereye ntago bivuze yuko utamwohereza ijambo ndagukunda aha ndimo ndavuga ku nshuro ya mbere ukimara kubona namba ze cyangwa se mugitangira kuvugana ako kanya ugahita wohereza ndagukunda umukobwa ntabwo abiha agaciro icyo ni ikintu cya mbere ikintu cya kabiri ahangaha ni uko mu gihe wowe musore wumva yuko wabonye uwo mukobwa wamukunze mu by'ukuri wumva yuko byakurenze ufite pressure nyinshi muri wowe uvuga uti batamuntanga cyangwa se bimeze gutya na gutya iyi ndagukunda irimo pressure kuko umutima wawe mu by'ukuri udashaka kugira ngo utuze kuko atari yabimenya umukobwa kenshi iyo abona yuko ufite pressure wihutisha ibintu ukabwira iryo jambo ndagukunda mu by'ukuri mu gihe kidakwiye mu gihe cy'uko adashaka kuba yakumenya cyangwa se yagusobanukiwe iki ni ikintu nakubwira yuko gishobora kuba cyabangamira umukobwa kuko ntago uzi idashobora kuba arimo so pressure cyangwa se kuba wumva yuko bashobora kumugutanga cyangwa se yuko wifuza yuko ukundana ako kanya ukavuga ijambo ndagukunda ntago ari ibintu byiza cyane ikindi kintu ahangaha nacyo ukwiye kwirinda hari igihe ukubitana n'umukobwa sibyo cyangwa se muziranye ivi you know ejo cyangwa ejo bundi mugahura mukagwiza mukaganira sibyo mu by'ukuri ntago muziranye bihagije noneho bikaza kugera aho mwembi musa nkaho mugiye mu bikorwa bitari bisobanutse neza kuko mutaziranye bihagije ukabona yuko muriyambrashije cyangwa se mukoze ibindi bintu biri deep cyane muri iyo moment noneho ugahita umubwira uti ndagukunda iyo ndagukunda nayo mu by'ukuri ntabwo wayifata nk'aho ari ndagukunda nyayo kuko wivuze kuko hari ikintu mu by'ukuri wari urimo uri kwinjoyinga ugashiduka wavuze iryo jambo ariko usubije amaso inyuma niba mumaranye nawe icyumweru cyangwa se iminsi ingahe ukareba uti ese uyu muntu koko ndamuzi ku buryo namugirira ijambo so ni ikintu nacyo cyo kwitondera
kuvuga ndagukunda mu gihe uzi neza yuko uri muri ya moment wumva yuko wanyuzwe cyangwa se hari ibintu muri gukora ukumva yuko uraryohewe cyane. So aho ngaho rero nawo ijambo ndagukunda ni ukuryitondera cyane. Ikindi aha ngaho ushobora kuvuga ijambo ndagukunda kuko hari ikintu wifuza cyangwa se hari ikintu ushobora kugira ngo uce kuri uwo muntu mu by'ukuri ugasanga urikoresheje mu gihe kitari cyiza mu by'ukuri, kuko uwo waba ukibwiye ntago biba bisobanuye ikintu kikuvuye ku mutima. Urugero, niba ukeneye amafaranga cyangwa se urugero niba ushaka kugira ngo ujye gukoresha ikintu runaka ukamenya uti nimubwira ririya jambo kuko nzi yuko afite faiblesse kuri njyewe, kuko nzi yuko anyifuza, kuko nzi yuko ibintu bimeze gutya na gutya, reka nitwaze iki kintu kugira ngo mu by'ukuri abone yuko ijambo navuze ndagukunda rifite icyo risobanuye. Umubwiye ndagukunda kuko hari target y'ikintu wumvaga wifuza kugira ngo ugereho. Kuvuga ijambo ndagukunda mu gihe kitari cyo akenshi biragenda bikakwangiza wowe ubwawe, kuko wumva yuko uri kumva uri guilty kuba wavuze ibintu uzi neza yuko bitakurimo. So ni ikintu ugomba kugendera kure. Ikintu cya nyuma aha ngaha nacyo kwirinda kuvuga ndagukunda uzi neza yuko wasomye akayoga, uzi neza yuko wasinze, mu by'ukuri kumva yuko ugomba kubivuga ako kanya kuko you know umwishimiye, urabona yuko utari muri leta nziza ariko ugutye ndagukunda. Umuntu bibyiye mu by'ukuri akagira yuko ubivuze bikurimo ariko bitakurimo. Ejo cyangwa ejo bundi yakugarukaho ukabona utangiye kumubwira uti I don't know, sinzi ibyo uri kuvuga, nabivugiye hehe, kuko wabivuze mu gihe mu by'ukuri nawe ubwawe utari tayari. So ni byiza rero yuko uvuga ijambo ndagukunda uzi neza yuko ibyo uvuze mu by'ukuri urabishyira mu bikorwa. Niba ukeneye yuko mbagezaho video aho ugomba kuvuga ndagukunda mu gihe gikwiye kandi mu by'ukuri ibyo uvuze bikuvuye ku mutima, nyandikira ijambo aho hasi ndagukunda kugira ngo menye niba mukeneye iyi video nze kuyibahereza mu minsi iri kuza. Muri make ibintu bitanu mvuzeho aha ngaha ni uko wakwirinda kubwira umuntu uwo ari we wese, yaba umusore cyangwa umukobwa, yuko umukunda muri text message ari ubwo bwa mbere. Ikindi ukirinda kubivuga uzi neza ko ufite pressure muri wowe kuko wumva yuko wishimiye uwo muntu ariko utazi eta ashobora kuba arimo. Ikindi ugomba kwirinda ahangaha ni igihe wumva yuko waryohewe cyangwa se uri mu bihe bidasanzwe, mu gihe ushobora kuba uri kumwe n'uwo muntu ukamubwira uti ndagukunda muri make utazi uburyo ahagaze, sibyo? Ikindi kintu ahangaha nabyo ukwiye kwirinda kuvuga ijambo ndagukunda hari ikintu ugiye guca kuri mugenzi wawe. Iryo jambo rero ntabwo rikwiye gukoreshwa muri ubwo buryo. Ikindi kintu ahangaha akaba aricyo cya nyuma ni ukwirinda kuvuga ndagukunda uzi neza yuko wanyweye cyangwa se wumva yuko hari ibindi biyobyabwenge bishobora kuba biri mu mubiri wawe bigatuma ukoresha ijambo ndagukunda mu gihe kidakwiriye. Ya nibyo bintu uko ari bitanu. Waba ufite ibindi bintu waba utekereza udakwiye gukoresha ijambo ndagukunda muri iyo moment cyangwa se muri icyo gihe, wadusigira aho hasi muri comment. Naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.